agiye gutangira n'abandi imyitozo kuko ubwo yageze mu nzovu avuye mu kato ariko hari ikintu Efuremu gikomeye utabona ariko nyine bose ubu mukinnyi ashobora kuvuga ati njyewe n'ubundi ni igihe gito yereka ngenda amezi atatu nyabaterere mitena n'igenda kuko ubundi nibamara gutera ariya amezi umwaka uraba urangiye hariho transferise kujya atajya n'ahandi urumva umwaka uraba urangiye we ndi kuvuga wenda nk'umuntu ugifite amasezerano ntabwo nase yapfa kugenda uko yiboneye erega nubwo biba mu manza ntabwo wabyuka mu gitondo ngo Rayon Sport ngo ndagusezeye ngo wishe amasezerano hari ibyo ubanza gukora ku buryo bushobora gufata amezi abiri n'ubundi ugasanga rimwe na rimwe nako gashampiyona ntugakinye niyo kipe ushaka kujyamo ntuyigiyemo hari igihe umukinnyi avuga ati reka n'ubundi kigiye n'igito y'amezi atatu nyatere hanyuma ibyo mburana nzabiburane wenda umwaka uzaba urangiye sezi zaba irangiye ubwo rero Sekamana yamaze kugerayo aratangira n'abandi ni boost ikomeye kuko ninge datake ya Rayon Sport yari yaragabanutse n'abakinnyi baragiye kuko niba Maxime atarahari umwanya we Iranzi yari yakabye Iranzi nta uhari Iranzi yaragiye byageze naho noneho na Mugisha Gilbert avunika ukareba Ringe d'attaque ko nge nabiboneye nko kuri match ya Rutsiro Ringe d'attaque ya Rayon Sport irimo kugeza ubwo bakora n'amakosa baremera bakinisha umuntu utarabona ibisubizo niko byavuzwe Gilbert yiyambara mu gice cya kabiri cyane cyane ko bakinnyi abo banyura ku mpande cyangwa se bashobora gutanga imipira banyuze hagati urumva ntufite Maxime ufite Iranzi ubwo urumva ko Gilbert yavunitse wararebaga uko igisubizo nibuze kuri ubu kasakira biki nyuma yaho rero tubabwiye ko kuwa kane yagiranye ibiganiro n'ubuyobozi bwa Rayon Sport ubwo ibyo bumvikanye nuko bamwemerera uburyo bazamwishyuramo hanyuma agasubira mu myitozo nibyo byabaye rero yarageze mu nzove Kwizera we yarahageze yatangiye n'imyitozo twari twavuganye kuwa gatanu muri programu ufana y'iyo cyumweru gishize gusa ntawe ukirasongo ikipe itera intambwe hamwe ahandi gatsitara muri Ferwafa harimo ikirego cy'umunyemari witwa Omar Sidibe murabizi ko abakinnyi bose ba Rayon Sport bari bamaze igihe bahembwa 30% wowe ngo yarabyanze ati ngiye ndashaka umushahara wanjye wuzuye mudakoze aho ndakacenga aravuga ati nta nubwo ndi buze kwipimisha baramubwira ngo niba utipimisha urasohoka muri camp niyo mategeko ya Ferwafa bapimye nindi mugoroba yumvise ko harimo no gusohoka muri camp yumva nyine ko ashobora no kujya gukodesha nawe nabyo urabiba mu gitondo nawe ajya kwipimisha ariko yaratanze ikirego muri Ferwafa ejo tariki ya 20 nibwo ikibazo cye kizigwaho muri Ferwafa ariko sinimo mbona Rayon Sport n'ubundi muhemba 100% kurusha abandi oya ahubwo uvuga uti muhemba ubwo kuko urumva imuhemba indi 70% itamu isigaye iminsi yashize mu mezi yashize no gukomeza gutyo ngo bivuga ngo kango ngwino noneho cyane ko Rayon Sport iri muri transfer mu buryo bw'ibanga ngo hari abakinnyi b'imyaka bashobora kusesekara i Kigali rwose no muri iyi minsi iki cyumweru iki cyumweru ku buryo Sidibe bamwirengagiza kuko Rayon Sport yongera ku ruhande bashanuze yaje n'ikibazo cy'abanyamahanga maze n'ubundi no mu urabyibuka na shampiyona ijya gutangira haje n'ikibazo ahubwo kuko ifite abanyamahanga nibyo ariko hari umukinnyi zitakarabu yigeze gushaka ariko transfer biranga asinya muri Etoile ubu yasubiye muri Cameroon umugabo witwa Ulrich Bodwe Nguemjo yakinnye no mu cyiciro cya kabiri muri Brazil hari baragera kuri batatu arakaze se ariko nabashije gucakira n'uyu nguyu n'umwataka se ugurukiri y'imico cyangwa nawe n'ukunyura aho hagati mu kibuga n'abaka nawe nyaranyuze muri za Cameroon mu batarengeje imyaka 23 kuko ariko nanone ikibazo kikaba ikindi kuko igihe cyo kugura ni gitoya igihe cyo kubitegereza ni gitoya no kuza uze ukakaye ahubwo ukaba uteganya ko uzahita umunaga mu kibuga nimwe abantu bazajya bamara umwanya wa buri mwanya ntabwo ari umwanya ubyanjye cyo gutestinga rwose nimwe abantu bajya bamara umwanya wa buri mwanya none se iminsi ibiri itatu shampiyona ikaba iratangiye wamaze kubona ko umukinnyi akakaye ugomba kumuzana uza aho yakina ugahita umunaga mu kibuga agahita atera ibitego dore rero ikibazo ahantu kigiye kuba kubera n'icyo kibazo cy'igihe n'amateka ya Rayon Sport buriya niba hari umutoza nabonye utagira santima yitwa Kibukaso amarangamutima mba santima ni ikindi
muna shora kujenteri mbretu kwa shaka na hawa shora kujirida amana angamuti maniwe ya hawa aromu chini yiza ni hanyu kwa reka tuwa zutele wala wa sangu wali danyoku danyoku ungu wabano wama zikumunji za mijicho wala wabu wati danyoku kuhu tashwa kutaduhe binu jawa vita karakara nezi hanyu maha kama vitari ulega wachina hagati mchivuga uji mchinchina hagati mchivuga wabi ranago yule vye meforume za wa za urumba mirafa ya raji murani na wala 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 meforume za wa murani mirago yeku yu vitari ulega ya nyeganye manase urabijibu kubushize ngu wanzi kumujana na wengu wata na wali muma azabira mwje Maxime ya garuzi mwri wano wali wabanya mahala na sidipe sabo sevan urega sidipe danyogo na manase ugoro mbani wazano mga kakarelo janze kunze changwa abimi ya kakano hababili haribandi babili bashora kuisanga wata wanunganyo haji koko aya maichipa mge yari ya nabji hore hariko wabona zanu tisho ziri kukula bandaru sanza mwitonde rutsiri tadusohora bikarangira tu niyo rutsiri kizanye umuntu wabaye top scorer muri championnat yacu twe turishora mpande turaguze turagenda nta kintu tukenyereyeho dute Real Sport rero iri muri zidiro mu buryo buri bucece ariko igihe bafite rero doraho bagiye gushwanira bizanagora cyane Real Sport urabizi uko basandeje mu baje ngo umukire ngo yazanye uyu mukinnyi ngo iki kintu muri Real Sport kiri kugorana ndo mbaho mukinnyi aba ati muzane mu nzove tumurebe kandi hari irinde sandeje mu mwibuke yaraje aravuga ati ndaguma ha ndakora umwitozo nasi ariko ngiye biriya bintu ibuka saravuze ngo ibyo mu nzove nta mukinnyi nzakinisha ndaramubona ibyo mu nzove bavuga nange ndabishyigikiye kuko niba umugabo nkamuvunye ari dekare akavuga ati namaguriye sandeje makabivuga ku mugabo akize n'ibyumva tukamureba tukamureba ukuntu ajirajira mu kibuga jijita ntabwo buri wese akwiye gupfa kuvuga ngo nabazaniye umukinnyi ngo abantu bapfe kwemera ibyo kiri kwa bari kuroga ikipe rwose ahantu kuzajya bamwita n'icyo gihe urumva nyine nibyo mpamvu mbugira niyo mpamvu mbugira mu buvuze ngo n'imikino yagiye ngo buvuze utinzanye umukinnyi n'urugero wenda wo muri Tanzania ukina muri Tanzania akinaga muri Tanzania ko umenye ko amakipe afite iki cyumweru cyangwa se n'igitaha kugeza ku itariki ya 2029 cyangwa se ukina muri za Uganda mbese ahantu atari byo kuvuga ngo yanyuze muri Kazakhstan ngo aragenda kwamanukira muri Turkmenistan ngo yinyuze cyakoze no muri akagenda guhereza ngo nyuma y'ameza buri ngo yikojeje no muri Oman ngo none ngo yagarutse muri Cameroon ngo agaruka mu Rwanda ukumva urutonde rw'ibihugu yagiye anyuramo ngo umutoza arababwiye ngo niba ari umuhanga mumuzane murebe ntabwo nzamwanga ikibuga ntikibeshye sibyo ariko nibyo birumvikana koko usibye uwo munyakameroon hari n'undi mugande nawe bari kwifuza ariko muri rinye dataka uribuka twakira perezida mu bagande ho ntacyo wambeshye ubwo muvuze nanjye nahita numva ko akakaye kuko ibyo bagande turabisoma biba binatwegereye ntituramenye se ariko turimenye bagiye bakazana bamukwara se bakagwahije ngo bagitangira retour nicyo kibazo nacyo kizamo ariko nano ho kwibaza urazana umukinnyi umaze igihe adakina aza booste yizaba ariyi kuko ubwo ntekereza ko wakagikwikojeje muri shampiyona bakinaga wanatira reka cyangwa ukanatira kwa kubita muri yango kwa ngo ntindabaha yango sarupo mu haye sarupo ntabwo burimo kuzana cyarwarize ariko kuvuga ngo urazana umukinnyi udakina nubundi ntacyo waba ukemwe none se ibyo mubwira kujya muri yango akabwira ngo sarupo nibyo nkubwira ngewe aho kugira ngo nizere ngo umumanager umu agent aho ngaho babeshyabeshya ndetse ko babeshyabeshya aho kuzanira umukinnyi nibyo navugaga ngo akakwereka ko ngo yanyuze muri Turkmenistan ngo anyura muri Kazakhstan ngo cyakoze ngo yaje no guca muri Afghanistan ngo asanga imikinire ye ingendo yakoze ziraguta ibikorwa yagiye yakora aho ndo muri rwe banafunze nazana uwo hafi yaramuhakaye nazana uwo hafi muri izo za Tanzania niguze wakinaga nkamenya ngo nakwikoza mu Burundi biraruta azana top scorer waho maze seze bigira kina hano mu Rwanda bicaye uwo ngwasha nababwiraga gishobora no kubakinaga muri Burundi mutaza kunyibagiza ubwo ngo no muri ya nama akantu nashobye gutohoza muri weekend ngo